Umurongo w'ibibazo by'abaturage ku murenge wa Karengera imbere y'umuvunyi wungirije ushinzwe kurwanya akarengane. Ni ibibazo birimo ibimaze igihe abaturage bavuga ko bagiye babigeza ku bayobozi batandukanye ariko ntibagire icyo babikoraho. Akaba ariyo mpamvu baje kubibaza umuvunyi wungirije wabasuye mu rwego rwo kurwanya ruswa n'akarengane. Agera muri miliyoni n'ibihumbi 700. Noneho mbitura abayobozi b'umudugudu, abayobozi b'umudugudu baramfasha bigeza ku kagari birananirana, bigeze hano ku murenge bakomeza baniranda, ndagenda njya ndi Nyamasheke ku karere, ngeze ku karere abavunyi baje, ngenda n'igitwite uriya mwana baje kumfasha. Mvuye ku karere kane kwishyuza amafaranga yanjye yo kubungabunga isuku mu isoko rya nyakubahwa Paul Kagame yaduhaye. Nagiye ntanga nyakubahwa meya ari mu nama izo njuranye na Gasiragiro ku matike. Uko mubona numye gutya nsingirya kubera amafaranga yanjizeho. Yankurije Odette umuvunyi wungirije ushinzwe kurwanya akarengane yasabye abayobozi kurangwa no gukemura ibibazo by'abaturage babarinda kujya mu nkiko. Mu nkiko bahatakariza byinshi, mu nkiko ibibazo bimara igihe bitarakemuka, inako amakimbirane akomeza kwiyongera mu gihe mu bwumvikane ibibazo bikemuka vuba kandi mu buryo bwunga abaturage. Ku rundi ruhande rero dusaba n'abayobozi nabo gufasha abaturage bakabarinda kujya mu nkiko, babafasha gukemura ibibazo, babaha serivisi nziza, banareba nyine ibyemezo bafata kugira ngo birinde ko hafatwa ibyemezo. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse avuga ko gufasha abaturage gukemura ibibazo byabo bibarinda kujya mu nkiko kuko usanga hari imanza zitinda. Umuvunyi icyo yavuze ubundi ni na politiki y'igihugu. Politiki y'igihugu hari politiki yo gukemura amakimbirane abantu batisunze inkiko kubera ibibazo bigaragara mu gukemura amakimbirane abantu bisunze inkiko. Nabwo ni uburyo bumwe bwo gukemura amakimbirane ko ibisunze inkiko, ariko iyo umuntu agereranije n'uburyo bwo gukemura amakimbirane abantu batisunze inkiko binyuze nko mu buhuza n'ubwunzi, ni uburyo bwiza butuma umuturage adatakaza igihe, butuma umuturage adatakaza amafaranga, butuma umuturage aguma no kubaka amahoro, kandi uburyo bw'ubuhuza ni uburyo abaturage bikemurira amakimbirane bibavuyeho bahujwe n'umuntu ubafasha kwigerera ku gisubizo ubwacyo. Iyo bigereye ku gisubizo ubwacyo rero havamo amasezerano y'ubwumvikane. Urwego rw'umuvunyi rwahariye iki cyumweru akarere ka Rusizi na ka Nyamasheke mu kwegera abaturage bakabafasha kubakemurira ibibazo. Ngende Sitiyo Ndori, iyi ni Flash TV i Nyamasheke.